Abanyeshuri muraho? Ndizera ko amakuru yanyu ari meza, nubwo ibiruhuko turimo bitari biteganyijwe kubera icyorezo cya COVID-19, ariko ndizera ko Imana twese izadufasha tukongera tugahura tukiri bazima twese. Nitwa Niyonzima Theoneste, nkaba nigisha mu mwaka wa gatatu. Uyu munsi nkaba ngira ngo mbagezeho isomo ry'Ikinyarwanda nk'uko twari twaherutse kubyiga mbere y'uko iki cyorezo kibaho. Ndizera neza ko mwese muraba munkurikiye, Imana ibahe umugisha. Uyu munsi tugiye kwiga Ikinyarwanda, isomo ry'Ikinyarwanda. Tugiye kwiga Ikinyarwanda. Mu Kinyarwanda turigamo, duheruka kwiga ibihekane bitandukanye. Uyu munsi tugiye kwiga igihekane gishya turi buze gusanga mu nkuru yacu tugiye gusoma. Iyo nkuru turaza kumvamo amajwi atandukanye, hanyuma mwebwe muraza kuvumbura ijwi rishya turi buze gusanga muri iyo nkuru. Ndizera ko mwese muraba munkurikiye, mwumve iyo nkuru, hanyuma ndaza kubabaza ibibazo kuri iyo nkuru, nizere ko buri wese ari buze kuba nkurikiye. Tugiye kureba uko birinda malariya. Inkuru iragira iti: twirinde malariya. Senyamwishywa akunda kurwara malariya. Ahora abeshywa ko malariya iterwa no kurya ibisheke. Umunsi umwe yasanze umujyanama w'ubuzima, amubwira ikibazo cye, amuha inzitiramibu ikarishywa, amusobanurira ko malariya ihashywa no kuyirinda uryama mu nzitiramibu iteye umuti. Arakomeza aramubwira ati: uramenye ntuzongere koshywa cyangwa kubeshywa ukundi. Nuko aramubwira ati: ibizenga by'amazi bikikije urugo rwawe ugomba kubikamya. Nizere ko mwumvisha umuntu twavuze ukunda kurwara malariya. Umubu Semashywa n'abana bawo bigambaga kubyibushywa n'amaraso banyunyuzaga mu bantu. Abantu bo bari barakajwe n'uko igishanga cyabo cyari gitashywe n'imibu. Mwishywa wa Senyamwishywa, ari we mujyanama w'ubuzima, agira ati: iyi mibu yoshywa nuko mwabeshywe ko malariya idaterwa n'umubu. Nyuma yo kungurana ibitekerezo, bavuga ko bose bagomba kurara mu nzitiramibu ziteye umuti kandi bagatema ibihuru bibakikije. Nizere ko buri wese yumvishe iyo nkuru dusomye. Ndasubiramo rimwe nihuta, hanyuma mbabaze ibibazo muze kunsubiza. Senyamwishywa akunda kuryama akunda kurwara malariya. Ahora abeshywa ko malariya iterwa no kurya ibisheke. Umunsi umwe yasanze umujyanama w'ubuzima, amubwira ikibazo cye, amuha inzitiramibu ikarishywa, amusobanurira ko malariya ihashywa no kuyirinda uryama mu nzitiramibu iteye umuti. Arakomeza aramubwira: turamenye ntuzongere koshywa cyangwa kubeshywa ukundi. Nuko aramubwira ati: ibizenga by'amazi bikikije urugo rwawe ugomba kubikamya. Umubu Semashywa n'abana babo bigambaga kubyibushywa n'amaraso banyunyuzaga mu bantu. Abantu bo bari barakajwe n'uko igishanga cyabo cyari gitashywe n'imibu. Mwishywa wa Senyamwishywa, ari we mujyanama w'ubuzima, agira ati: iyi mibu yoshywa n'uko mwabeshywe ko malariya idaterwa n'umubu. Nyuma yo kungurana ibitekerezo, bavuga ko bose bagomba kurara mu nzitiramibu iteye umuti kandi bagatema ibihuru bibakikije. Iyo nkuru mwese mwayumvise. Ngiye kubabaza ibibazo. Ninde bavuga yuko yahoraga arwara malariya? Icyo gisubizo nicyo ni Senyamwishywa wahoraga arwara malariya. Bavugaga ko ayiterwa n'iki? Abaturage bari babizi ko ayiterwa n'iki? Yego, bavugaga ko bayiterwa no kurya ibisheke, nyamara baribeshyaga. Iyo mibu yari iri mu gishanga yabyibushywaga n'iki? Iyo mibu yabyibushywaga no kunyunyuza amaraso mu bantu. Umujyanama w'ubuzima ngo ni iki yahaye Senyamwishywa kigaragaza ko bagomba kwirinda malariya? Yamuhaye inzitiramibu ikarishywa. None ninde wambwira muri ayo magambo yose no mu nkuru ijwi rishya twabonyemo tutigeze tubona? Yego, Remiweri. Yego, icyo gisubizo nicyo. Twabonyemo ijwi rishya ryitwa shywa, shywa. Ubwo ni igihekane shywa. Subiramo: shywa. Ninde wambwira ingombajwi zigizwe n'igihekane shywa? Yego, kigizwe na sa na ha na ya ndetse na wa. Icyo gihekane kigizwe n'ingombajwi eshanu: sa na ha na ya na wa. Icyo gihekane bacyita shywa. Subiramo: shywa. Igihekane ni shywa. Noneho ninde wambwira ijambo ririmo igihekane shywa? Manzi. Yego, umwishywa, umwishywa. Umwishywa ni icyatsi kirandaranda. Ninde waduha irindi jambo cyangwa interuro irimo igihekane shywa? Interuro cyangwa ijambo ririmo igihekane shywa. Yego, mwishywa we, mwishywa we ararwaye. Mwishywa we ararwaye. Murabona ko hagarukamo cya gihekane shywa, igihekane shywa. Iyindi nteruro cyangwa ijambo? Yego, abeshywa, abeshywa na benshi, abeshywa na benshi. Iyindi nteruro cyangwa ijambo ririmo igihekane shywa. Ibi biryo birashyushywa, ibi biryo birashyushywa, ibi biryo birashyushywa. Iyindi nteruro cyangwa ijambo? Yego, koshywa. Ninde wambwira koshywa bivuga iki? Koshywa ni ukubwirwa gukora ikintu kibi kandi utari wabiteganyijwe, utari wabiteganyijwe, mwihangane, utari wabiteganyije, ni ukoshywa. Urugero, kubwira umwana uti Genda ukubite mugenzi wawe. Uko ni ukoshywa. Mwirinde koshywa. Iyindi nteruro cyangwa ijambo: inzitiramibu zirakarishywa. Inzitiramibu zirakarishywa. Inzitiramibu zirakarishywa. Murabona ko cya gihekane cyiza kikazamo. Nizere ko kandi buri wese ari kubona uko cyandikwa. Iyindi nteruro cyangwa ijambo. Yego, interuro cyangwa ijambo: arareshywa. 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 Kureshywa ni ukubwirwa amagambo meza kugira ngo, kureshywa ni ukubwirwa amagambo meza kugira ngo hagire icyo ukora. Kureshywa. Irindi jambo cyangwa interuro. Yego, nta wundi waduha irindi jambo cyangwa interuro? Ndatekereza aya magambo, hanyuma buri wese araza gushaka ijambo n'interuro birimo igihekane shywa. Ikihe gihekane twize? Igihekane shywa. Buri wese arashaka amagambo abiri ndetse n'interuro ebyiri zirimo igihekane shywa. Hanyuma rero nyuma y'uwo mukoro mbahaye, tugiye kubanza dusome aya magambo n'interuro twabonye zirimo igihekane shywa. Turatangiye. Ndajya nsoma musubiramo. Umwishywa. Mwishywa we ararwaye. Ninde wanyibutsa mwishywa icyo ari cyo? Umwishywa ni umwana wa mushiki wawe. Ni umwana wa mushiki wawe. Mwishywa we ararwaye. Abeshywa na benshi. Ibi biryo birashyushywa. Koshywa. Inzitiramibu zirakarishywa. Arareshywa. Noneho tugiye gusoma duhereye hasi. Arareshywa. Inzitiramibu zirakarishywa. Koshywa. Ibi biryo birashyushywa. Gushyushywa ni igihe ibiryo biba byakonje hanyuma bakabisubiza ku ziko kugira ngo byongere bishyuhe. Ibi biryo birashyushywa. Abeshywa na benshi. Mwishywa we ararwaye. Hanyuma umwishywa. Umwishywa ni icyatsi kirandaranda. Ngira ngo hano murakibona, ni icyatsi kirandaranda. Umwishywa ni icyatsi kirandaranda. Ngira ngo mwese Mwabonye uko bandika ndetse n'uko basoma igihekane shywa. Ubutaha nzabaha umwitozo, buri wese anyandikira amagambo atanu n'interuro bibonekamo igihekane shywa. Murakoze cyane.